rero bambwiye ngo mbaramutse kandi mbabwire ngo mwihangane nti babonye umwanya wo kubonana namwe nkuko mvuye kubivuga haruguru ariko nanone mu mibare bafite yawo bagirira neza buri gihe namwe mwagiye mu mubare uko mubona ni mukuru ntabwo ari mutoya nk'abo bangana biwacu n'abagore barashatse bafite abana bane batanu Subscribe to Papa Legend TV. Tugiye kubaha ikintu ubutumwa bwanyu babageneye reka tububagezeho mubone mu byukuri ibyo nibyo batugeneye byabo bavuze ngo dusangire n'abana bacu noheri murakoze cyane. Turi kumwe n'intumwa ya Papa Legend na Dr. Sam reka nawe atwibwire kandi atubwire atugezeho nyine ibyo bintu atubwire uburyo tubigenza kandi atubwire n'uburyo byagenze abasobanurire neza hanyuma tubone gutanga impano yanyu murakoze cyane umuyobozi arakoze kubera ari abantu bategereje umwanya muremure cyane muri ihangana ariko kubera twageze ahantu henshi byatumye tutabanguka tuvektengera twageze kasarani ubu ngubu tusoreje hano ijambo ni rimwe n'abandi twabibabwiye mu komere kandi mwiyakire kuko ikintu cya mbere ni ukwiyakira ukamenya ikibazo ufite hanyuma ukamenya uko ubana nacu hari ikibazo umuntu agira ukabona nyine nta bundi buryo uba ugomba kubana nacyo kandi ukareba uburyo ukinesha cyo ntigikunesha ngo kigutware umwanya munini cyane ubwitekerezaho ufata wa mwanya wo kugitekereza noneho ugatuma utanakora n'ibindi wa ushoboye kubera ko wa mutwe wawe ukomeje gutekereza ku kibazo gusa so ndabashimira kuba mwebwe mwarateye iyo ntambwe ya mbere yo kumva ko mugomba kuva mu mazu mukava mu mazu mugakora iyi association twagiye tubivuga nta muntu kaba gato kaba kanini nta muntu ufasha umuntu uri mu gitanda uri mu mbere utazwi ariko iyo mufite ihuriro mwibumbiye hamwe bituma n'ufite uwo mutima abona uburyo bworoshye bwo kubageraho ndabashimiye cyane kuri association nziza mwatekereje hanyuma mukaba murimo kugerageza uburyo bwo gufashanya hanyuma ntibabonye umwanya wo kuza kubaramutsa mwese nkuko barabyifuzaga nkuko umuyobozi abivuze ni ikintu mu bwoko bwacu ngira ngo kitaraba kinini cyane ubushize twari ko tubiganira nabo ugasanga niba umuntu atekereje gufasha kwikubitira ahita atekereza impfubyi cyangwa umupfakazi ndavuga mu bwoko bwacu abanyamurenge ndetse n'abarundi n'abanyarwanda abantu bose tuvukana ugasanga icyambere atekereza n'impfubyi n'abapfakazi ariko nanone umuntu ufite ikibazo cy'ukuguru ufite ukuguru kumwe ufite ikibazo cyo mu mutwe ikimeme nkuko tubivuga mu kinyamurenge iki abo bantu bashobora kuba rimwe na rimwe bari hasi kuruta abapfakazi kubera ko bo ashaka gukora akazi ntibikunda kubera uko umubiri wiwe umeze ibyo bintu kubera ko namwe mwari musa nk'aho mwari mukiri hirya cyane ntimwa buri uzemera uzamura umutwe nashaka umuntu gerageze kugumanura ariko wazamutse kuko byanze bikunze hari uzakubona nka wa mugani ya nkuru tuba twumva yo mu bibiliya umuntu yabuze uko aje gukora kuri Yesu kubera n'ubugufi aye yakabura byurira igiti ariko araboneka wa undi waseseye mu bandi arasesera paka koze ku ikanzu rye ariko urumva ko yagerageje so icyo nashakaga kuvuga ni ukugerageza mu byo dufite intambwe ya mbere mwarayiteye yo kuza ku musozi abantu bakababona iyo mutaza kuba mufite iyi association ngire ngo bari gusubirayo kuko babonanye nabo saa kenda saa moya bari butahe abagira icyo bakora rero
navuga ngo mu buryo bugaragara ni gito ya sikinini ariko nanone kubera ko cavuye ku mutima ukunze ni kinini cyane kandi sico cyanyuma yaba bo bazakomeza ndetse yaba nabandi badukurikira kubyo dukora ku makamera nabo bazagira ico bakora kubera ko bafite umutima mwiza ndabizi rero bambwiye ngo mbaramutse kandi mbabwire ngo mwihangane ti babonye umwanya wo kubonana namwe nkuko mvuye kubivuga haruguru ariko nanone mu mibare bafite yabo bagirira neza buri gihe namwe mwagiye mu mubare no kuvuga ngo bari basanzwe bakora ibikorwa bitandukanye byaba ari gufasha abana b'abakobwa kwitinyuka babategurira za Miss Mulenge umwana w'umukobwa agatinyuka kaje hari akavuga umushinga w'icyo azakorera abana b'abakobwa abanyamurenge bwari muri bwa buryo bwo kugira ngo umwana w'umukobwa nawe yumve ko afite agaciro bategura n'ibindi bikorwa bitandukanye gufasha impfubyi n'abapfakazi nibindi bitandukanye ni byinshi so namwe rero muri mumare kubera iyo ntambwe mwateye navuga ngo rero ni mukomereza aho ngaho kandi mwegerane muhane ihumure kandi mugerageze gukoresha ubushobozi bwanyu uko bungana kose ufite ikibazo cy'ukuguru ashobora kugerageza uburyo akoresha amaboko akarimo gatoya bigakunda ufite ikibazo cy'amaboko ashobora gukoresha ukuguru utabifite byombi bidakora neza ashobora gukoresha ubwenge bene ibyo ngibyo so ni ukugerageza twese tugafashanya kugira ngo nuza gutera inkunga zasanga nyine hari akantu gatoya uriho ndabashimiye rero mu rwego rwa Papa Legend ndetse na Sam mbabwira ngo mukomeze mugire ibihe byiza mugire ubuzima bwiza umuyobozi arasubirana umwanya icyo tugiye gukurikizaho n'amafoto muri ari kubaha envelope babageneye hanyuma tubone gutaha turaza gufata umwanya w'abantu nka babiri bari bufata ijambo wenda bashimira bahano Kayole uko abandi bose bagiye babikora ngira ngo umuyobozi yasubirane umwanya koze cyane no kuri igikorwa cyiza cyane cy'indashikirwa batugejejeho nditwabura kubashimira no kubaha amashi mu byukuri na abantu beza cyane mureke tubashimire murakoze turabashimiye tubikuye ku mutima Nairobi baravuze ngo murakoze ko ntibabashije kugera hano kubera impamvu zinyuranye hari abahamagawe kuri UN cyangwa se hari abarwayi barwaye abandi barwaje mu by'ukuri ntitwabibagirwa hari impano zabo nazo turazitanga nubwo badahari ariko zirabitse ngira ngo hasigaye Dorcas Nyamahigwe Nadine kandi wundi na Nyabahigo okay sawa murako nabo ngabo basigaye bagize impamvu zitabaturutseho ariko nabo turababika impano zabo mu byukuri murakoze murakoze reka nshimire abayobozi banyu cyane kubera ko navuga ngo babigize umutwaro Narimvuze ngo ndashimira abayobozi banyu mu byukuri babigize umutwaro kubera ko kubonana n'abariya bakababwira ikibazo cyanyu nk'abayoboye nabandi
tugerageze n'abari kutureba si ngombwa ko bakubwira mu byukuri ni ibintu biba bigaragara ahantu twagiye tunyura kugera naha ngaha turi muzagenda mubona video nyine zitandukanye uko abantu bameze nuko babivuga hanyuma ndagira ngo mbere yuko ndi kubera ko ariho turi busoreze ndaza guha umuyobozi umwanya mutoya ariwe usoza igikorwa ariko mbere yuko muha umwanya shobora kubona wenda abantu babiri cyambere no kutubwira wenda uburwayi wenda ufite ni nk'ababiri gusa kubari hano kuko nabonye hari nabaje baje nyine gufatira cyangwa se guserukira abana babo ariko wenda ashobora kugira nk'abantu babiri bafata ijambo batubwira ikibazo bafite hanyuma tunashima muri rusange tubone guha umuyobozi agira ikibazo nko mu mutwe tuvuge yaravutse nk'abandi nyine ariko umunsi avuka abantu bariko baza kumureba akavuga bati n'umutwe wabonye ariko nta muntu uriho yamakura adakomeye akura adakomeye ahambye kugira imyaka 5 no kwicara ataricara ndaruha mukura kwiberi undi beko ariho yokomera birananirana yaje gukomera yitonze buke ukumubona ni mukuru ntabwo ari mutoya nk'abo bangana biwacu n'abagore barashatse bafite abana 4-5 ariko iwe n'ukumi na yamye ahagararira aha ngaha n'ubwenge ukabona nyine ntabwo ari bwinshi ntiyakwifurira habe n'umwenda cyakora n'amaboko ntakomeye habe niyo turi kurya tutamwitondeye asangiye n'abantu benshi bahambira kurya atarahaga arya yitonze intoki zidafashe yozi bamwita ihangane woze n'ibintu ukabona ari koza kuko ari amazi menshi ngapfa gucisha yise abona akanyuzamwo ariko ibyinshi tuba tubisubiramo ku mpamvu zo kwintoki zidakomeye akoga akaba mbona nyine ntahaye yoga wenyine ngo yere bikaba ngombwa konja ko kumwoza kugira ngo ndebe kuko n'umukura aho yamavuta yisize nyine ubucafu busa n'ubumuvuyeho nuko nicyo nisho kibazagira ejo bundi bene data bavuze ngo hari umushinga nyine w'abantu bamugaye ndetse ndaza niyo ngubu udacumbagira gute batubwo nibwo umuga nyine bugoye bumeze gutyo mpitagamo naje kumushyiramo none nk'aho mpaye mbona bigeze numva mpaye mbashimira cyane rwose kuko ni kuba umwana ateye mu mutwe ntakomeye umwanya umaze abivugisha ukabona arase ku busa wenyine ukabona nyine ikibazo cyo mu mutwe acecetse atanahaye avuga ntibona bimenye ariko nk'abamuzi ni ukumwitegereza abe n'abanyamaboko tubazuya tubashira iruhande bakamukurikiza amaso ukazibona nyine nabo babonye kuko nk'ukuntu ateye nubwo nibwo bumuga urakoze cyane reka ngushimire hamwe n'Imana izagenda ibafasha muri byose ndagushimiye cyane kandi nibuke uko Imana izagenda ibafasha gukomeza kubarira ni gahoro gahoro yego bafite papa we Isaga 20 unone se ufite abandi bana yego iwe banye n'undi mu nzu nkubwo ngubwo nk'inzu tureba ariko nabyo mu ngorane kwangwa kinyozi iri kiragaburira abantu kishuri nzikagira gute niki kibazo ni mu ngorane nuko niko kabisa dutuye ariko Imana ikaguma nyine katubeshaho muri ubwo buryo ubona aka kaboko nageze hano matitura hasi uko napfunyitse narangije kandi ukageza hano karangije nageze amezi 3 kaba mu isima ariko nk'abantu uko n'ubumuga nyine bwansanze nshaje n'ubumuga bwansanze nshaje ndabyihorera amaso nzanye ahanguye gusa kandi ndebe niba ariwe nosigira ubuzima ariko kunako karamugaye nakamuga nako karankunga Subscribe to Papa Legend TV.